Basaze ngo barashaka guhana u Rwanda, ntabwo bazi ko twabonye ubwigenge, ngo barashaka kudushira hasi. Hasi se harenze aho twavuye ni hehe? We are no longer their slaves anymore. We are no longer their servant anymore. Ntabwo tukiri abacakara b'abazungu, nta nubwo tukiri inkomamashi zabo. Njye ndi monster. Buri kimwe mfite, buri kimwe ntunze, amakosa yanjye yose murabizi. Nashakaga kwigenga, nashakaga kwigenga. Guturuka muri Senegal mu burengerazuba bwa Afurika kugera kuri St. Louis, Missouri. Urakoze Katarina Dana kuko kohereza injyana yanjye ikuzo rye. Yaraje n'ingoma ze n'inzozi zo guhindura isi no kuzamura isi. Icyo nicyo yashakaga. Mama yaraje nyuma gato abyara umuvandimwe wanjye, nuko icyo gitutu cyose gituma barwana umwe ku wundi. Ndabona ububabare butazarangira. Bakoze ibyiza mu byo bari bafite. Murabizi se nta cyari kiyifashe. Yashakishije kubona ubwigenge, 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 ubwigenge. Buri kimwe mfite, buri kimwe ntunze, amakosa yanjye yose. Ndashaka kwigenga, ndashaka kwigenga, ndashaka kubona ubwigenge. N'u Rwanda rurashaka kubona ubwigenge, ubwigenge, ubwigenge. Buri kimwe mfite, buri kimwe ntunze, amakosa yanjye murabizi. Ndashaka kwigenga, ndashaka kwigenga. Nkiri umwana muto sinigeze menya ko ngomba gukora cyane kugira mbigereho. Nisanze nataye ishuri kuko abakobwa batatekereza ko ndenze, kuko ntabyitayeho. Nagiye muri gereza, nashaka kwitabwaho neza kuko aricyo narinzi. Barambwira ngo ngomba guca bugufi kuko buri wese mu mujyi azi uburyo nshobora kujya hasi. Umunyamahanga guturuka mu wundi mujyi, ese wakizera ko tukiri hano nyuma y'imyaka myinshi yo guhangana? Ntabwo tugiye guhagarara kugeza tubonye ubwigenge, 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 ubwigenge. Buri kimwe mfite, buri kimwe ntunze, amakosa yanjye yose. Ndashaka kwigenga, ndashaka kwigenga. Ntabwo tuzahagarara nk'Abanyarwanda tutarabona ubwigenge, ubwigenge. Buri kimwe mfite, buri kimwe ntunze, amakosa yanjye yose murabizi. Ndashaka kwigenga, ndashaka kwigenga. Niba ushaka kwigenga ukabona imiti tubohotse, shira ikiganza hejuru. Niba ushaka kwigenga ukava mu mayobere yawe, shira ikiganza hejuru. Niba ushaka kwigenga n'amafaranga menshi, ikiganza hejuru. Niba ushaka kwigenga, shima Imana yawe. Ubwigenge, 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 umudendezo. Buri kimwe mfite, buri kimwe ntunze, buri kimwe u Rwanda rufite. Dukeneye kwigenga, dukeneye kwigenga, ntidukeneye kugengwa n'abazungu.